Mana yacu turagutabaje muri Yesu buri munsi kugira ngo dufashe inama zawe turushe gukumva maze dukizwe nawe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen. Amahoro bana b'Imana nimuhumure muze dusange Yesu umukiza wacu kuri uyu wa mbere cy'umweru cya gatanu gisanzwe tariki 7/2022. Isomo rya mbere niryo mu gitabo cya mbere cy'abami umutwe w'8 7-17. Muri iyo minsi umwami Salomoni akoranyiriza iruhande rwe i Yerusalemu abakuru ba Isiraheli, abatware b'imiryango n'ibikomangoma byo mu nzu y'Abayisiraheli kugira ngo bazamure ubushyinguro bw'isezerano ry'Uhoraho babuvane mu murwa wa Dawudi ari ho Siyoni. Abantu bose ba Isiraheli bateranaho umwami Salomoni ari mu munsi mukuru ubwo hari mu kwezi kwa Etanimu ariko kwa 7. Abakuru ba Isiraheli bamaze guhagera abahereza bitambo baheka ubushyinguro bazamura ubushyinguro bw'isezerano ry'Uhoraho ihema ry'ibonaniro n'ibindi bintu byose byeguriwe Imana mu ihema. Abahereza bitambo n'abalevi nibo babizamuraga. Umwami Salomoni n'ikoraniro ryose rya Isiraheli rimukikije imbere y'ubushyinguro batura ibitambo by'amatungo magufi n'amaremare adashobora kubarwa no kurondorwa kubera ubwinshi bwayo. Abahereza bitambo bajyana ubushyinguro bw'isezerano ry'Uhoraho mu mwanya wabugenewe mu cyumba gitagatifu rwose cy'ingoro ariho hantu heguriwe Imana munsi y'amababa y'abakerubimu. Koko rero abakerubimu bari barambuye amababa yabo hejuru y'ubushyinguro agatwikira ubushyinguro n'imijishi yabwo. Nta kintu kiri muri ubwo bushyinguro uretse ibisate by'amabuye Musa yashyizemo ari Horebu igihe Uhoraho yageranaga isezerano n'Abisiraheli bava mu Misiri. Abahereza bitambo bamaze gusohoka bavuye mu cyumba gitagatifu igihe cyuzura ingoro y'Uhoraho, ubwo abahereza bitambo ntibashobora guhagarara mu ngoro y'Uhoraho yari yuzuye ikuzo ry'Uhoraho. Nuko Salomoni aravuga ati, Uhoraho yiyemeje gutura mu gihugu kibuditse, dore nakubakiye inzu ihebuje aho uzatura iteka ryose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 132. Ahaguruka Uhoraho maze uze mu buruhukiro bwawe. Uhoraho ibuka Dawudi, wibuke isezerano yagiriye nyir'ububasha wa Yakobo ati, ntabwo nzareka ngo amaso yanjye ahumirize ntarabonera Uhoraho ikibanza. Nimuhoge twinjire aho atuye, dupfukame imbere y'umusego w'ibirenge bye. Haguruka Uhoraho uze mu buruhukiro bwawe, wowe n'ubushyinguro bw'ububasha bwawe. Abahereza bitambo bawe nibambare ubutungane, maze abayoboke babavuze impundu. Girira umugaragu wawe Dawudi, woye guterana umwami wisigiye amavuta. Haguruka Uhoraho, maze uze mu buruhukiro bwawe. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko, umutwe wa 6:53-56. Muri icyo gihe Yesu n'abigishwa be bamaze kwambuka, bagera i Nazareti, maze bashyikira ku nkombe. Bakiva mu bwato abantu baramumenya, nuko bazenguruka ako karere kose, maze batangira kumuzanira abarwayi mu ngobyi aho bumvaga yageze hose. Naho Yesu yinjiraga hose ari mu nsisiro, mu migi no mu midugudu, bashyiraga abarwayi ku kibuga maze bakamusaba ngo bareke bakore ku ncunda z'umwambaro we, nuko bamukozeho bose bagakira. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Nuko abamukozeho bose bagakira. Bakristo bavandimwe, nimuze dusange Yesu adusanganire, dusangire, tumubone, tumwereke abandi, tumukoreho, tumushyira abandi buri munsi. Muri amasomo y'uyu munsi turazirikana ku ngingo igira iti, heka abandi bakore kuri Yesu. Porte les autres au Christ. Iyo ngize amahirwe ngaheka umunyantege nke nkamushyitsa kuri Yesu, ndababara ariko akababarirwa, nanjye nkaba nababarirwa, kuko twese turi abanyabyaha. Uwo muvandimwe arakira, nanjye ngakira, twembi nawe tukaruhuka, Yesu akaturuhura. Ngira igitegeko ryo kujya mu mujishi uheka undi, ni ukwemera ukavunika ukaruha mpaka umushyikije, ukamushyitsa ihajya, bityo ukabona kwiruhutsa nawe ukabura muruhuye. Ikita rusange ni ugushyitsa abandi ku Mana, gushyitsa abandi mu ijuru. Ngo umunsi umwe mu gihugu kimwe, umwana umwe yitabye Imana yarapfuye, babura ingobyi cyangwa icyo bamutwaramo ngo bajye kumushyingura. Nuko mukuru we ngo aramufata, navugaga nyine uwo murambo, amuheka mu mugongo. Nuko abahuye nawe bakamuseka bamunyega, ko wikoreye umurambo n'ukuntu uremera, ubitinyutse ute? Wabyihoreye ukamureka? Nuko arabasubiza ati, iyo ari umuvandimwe wanjye ntandemerera,
Amen, amen. Iyo ntwaye umurambo ari umuvandimwe wanjye ntandemerera. Aha, ibi kanyibutsa ko iyo mbanye n'umuntu ufite ingeso mbi apfa gusa kuba ari umuvandimwe wanjye ndihangana ndashinyiriza nkamera nk'intore ishirishinjagira iyo ari umuvandimwe wanjye ntaremera nuko rero abakristo bavandimwe burya impamvu turemererwa tunanirwa tukabihirwa tukivovota nuko tuba dutwaye abanyamahanga burya abatunaniye abo twananishe kutihangana uramutse uwo muntu twari mufashe nk'umuvandimwe wawe ndakubwiza ukuri wamera nk'uyu mwana nawe ntakuremerere ntiwakwinuba uti iyo ari umuvandimwe nikoreye ntaremera ntandemerera amen amasomo y'uyu munsi ni ugutondagura iyo nshinga guheka kugeza undi aheza gutabara undi tuzirikana ko twese ko aheza ntahandi ni mu ijuru ni ku mana aho imana iri mu isomo rya mbere turumva ahantu imana iri la présence de Dieu dans son peuple kumvise umwami Salomoni wari umaze kubakira uhoraho ingoro ingoro y'agatangaza nuko agakoranya abakuru b'umuryango n'imbaga y'abayisiraheli kugira ngo bazamure ubushyinguro bw'imana babuvane mu rwa Dawudi i Siyoni babujyana mu ngoro y'i Yerusalemu ako kaneza aragakunda kubakira Yesu ingoro nziza abakuru b'umuryango bamaze guhagera abahereza bitambo niyo bagiye mu mujishi baheka ubushyinguro ni ibisata bibiri by'amabuye byariho amategeko y'Imana abahereza bitambo bajya mu mujishi baratwerekeza ku basaseridoti bo mu isezerano rishya batagatifuza imbaga y'Imana bakoresha amasakramento matagatifu byamenyetso bitagatifu Kristo akoresha kugira ngo dutagatifuze muri kiliziya ye nuko abasaseridoti bakegereza abantu Kristo mu karisitiya mu gushengerera mu gusenga mu gusanga Imana ese padiri we uracyageza abantu kuri Kristo uracyatwaye Kristo uracyari porte Christe Christopher ugatwara Imana ugatwara Yesu ukamubona ukamwereka nabandi ushyira Kristo abandi umukristo wese wabatijwe ibaze niba uri Christopher muri iyi minsi ubushyinguro uko tubizi ni Imana yabaga irimo Imana iri hagati y'umuryango wayo présence de Dieu parmi son peuple guheka ubushyinguro no guheka Imana mbega amahirwe guheka Imana ngayiheka ariko ikanduramo ariko ngayishyira n'abandi iri somo rya bihamwe na Salomoni riri mu byishimo riratwibutsa impumuro y'Imana ko Imana iri hagati yacu mu ngoro ya ntagatifu kandi tukayibona muri bagenzi bacu ngira ntero muri imbyo ya Zaburi yateye umunsi ati haguruka uhoraho maze uze mu buruhukiro bwawe amen Imana ikazi wawe Imana ikazi wanjye tugaturana ivanjiri uyu munsi harimo impuhwe Yesu agirira imbaga abarwayi akabakiza turazirikana abantu benshi bazaga bamukurikiye ariko twumvise uburyo bahekaga abarwayi mu ngobyi aho Yesu ari hose bakamugezaho abarwayi mu nsisiro no mu migi ku bibuga nuko abamukozeho bagakira amen iyo nkoze kuri Yesu ndakira ibiganza byakoze kuri Yesu nibyo byara gukora ibiganza byakoze kuri Yesu ntibimena amaraso ahubwo birakira kandi bigakiza abandi nguko guheka abandi ku ngobyi kandi bagakora kuri Yesu maze bagakira iyi ngobyi twahekamwe abarwayi irashushanya ubufasha bufatika materiel dushobora gufashisha abandi ifunguro imyambaro ibiryo ibikoresho bya bindi byose bakena mu buzima bwa buri munsi mbese gutabara undi ukamuha icyo akeneye ariko nanone iyi ngobyi twarekeza ku ngobyi ya roho ingobyi y'umutima yandi ushobora gutwaramo umuvandimwe uri kure y'Imana wageze ibibazo wageze ibyago yewe ukabana muheka mu mugongo kabane nubwo yaba yapfuye uti ntabwo ndemerera kubera ko ari umuvandimwe wanjye nkuko gusabira abandi mu isengesho nta kuba banzisabira ahubwo dusabirane dusabira abandi duheke abandi tubageze kuri Yesu rero ni ngombwa gutwara abandi kabane nubwo bari kuduca intege mu nzira bati ko twari umuntu kandi aremereye ko twari umurambo aha nubwo waseka icyo nagusubiza nakubwira ati n'umuvandimwe wanjye yari umuvandimwe wanjye ntabwo aremera abakoze kuri Yesu bose barakira ngo umunsi umwe umusore yagiye kurambagiza umukobwa bigeze ahumvikana ko nyine bazabana bagashyingirwa bagakora ubukwe ubundi bakabana nuko biba w'umukobwa navuga abanyirasenge abanyirarume n'ababyeyi be ndetse n'inshuti ze bakaba bari bafite amakuru afatika kandi y'impamo y'uko uwo mukobwa watitwara neza nuko begera uwo mukobwa baramwigisha bamugira inama bamwangisha uwo musore kuko umukobwa ari mwiza afite n'uburanga nyine buhebuje nuko bagatangira bamuca intege bati ubwo nyine ugiye gupfa ubusa n'ukuntu wari mwiza kandi uriya musore turamuzi ukuntu kose arara mu ikabare agasinda amadeni yose afite hanze yambuye abantu benshi uziko bahora bamufunga kubera bamufutiye uzi ukuntu asambana ku rwego mpuzamahanga uko babwira wa mukobwa bakagira ngo arushaho kugira ubwoba ariko uko abimubwira akarushaho gukomera nuko wa mukobwa aramwangisha neza
babonye atari kuva ku iziba nuko bamubwira ko bazamuca mu muryango nibeshya agasanga uwo musore kubera ko cyaba ari igisebo nyine mu muryango wabo kubona umukwe w'umujura umukwe w'umusinzi umukwe w'umusambanyi umukwe w'umunyamafuti kandi uwo muryango nyine wari umuryango wiyubashye w'abakristo b'indani nuko wa mukobwa arabasubiza ati njye icyo nakundiye sheri wanjye nuko ibyo byose mumbwiye koko nibyo koko ariko abimbwiye mbere yuko mubimbwira nuko dusezerana kandi anyemera ko azisubiraho ibyo byose akabireka rero igihe twasezeranye ntimukizi rero kuba nanjye mbizi kandi mbizi imbere yanyu kandi ari wanabimbwiye kigeretseho ibyo nibyo cyane binyongerera urukundo kuri we byibuzaho nabera nabonye umusore ku isi yose uvugisha ukuri ku bibi yaba yarakoze nuko ashize igihe wa mukobwa nawe umusore bamaze kubana ngaho fora icyakurikiyeho wa mugabo se yaba yarakomeje utugeso twe akitwaza ko icyo washakaga akibonye ubundi akarindageza wa mukobwa aha nuko bari mu rugo wa mugabo ahamagara wa mugore we aramubwira ati madame rero ndishimye cyane mfite ibyishimo byinshi ibyishimo bitavugwa kuba mu bakobwa bose bari ku isi ari wowe wanyemeye mu gihe abandi bose bagiye banyinena bakansebya bakantera utwatsi abandi bose barampunze benshi barantaye banzize ingeso zanjye mbi n'intege nke nagiye ngira ndashoboye kunyakira usibye wowe nanjye rero sinzigera ngusiga sinzigera nkubabaza sinzigera ngutenguha mu buzima bwacu bwose sinzogera gusubira ku ngeso mbi rero niwo nari nkeneye ngo nkebure warakoze nari ngoye none warangoroye nanjye rero sinzagutenguha sinzasubira inyuma mu kibi nuko rwa rugo rwacu ruba mu byishimo n'amahoro bameze neza wa mugabo arahinduka karahava aba umuntu mwiza ku buryo urwo rugo rwabo rwabaye urwo rw'icyitegererezo babapinga gusa mukobwa musore nawe rero niba ufite umugongo mugari navugaga umutima wihangana ntihakagire uguca intege bityo ukita kumva ku mabwire ngo uwo muzabana ntashobotse yego nyine ntashobotse ariko se guki wowe utamushobora akavuga kirati n'igira iti si iste eti istaye kuri nonego si se si esela pourquoi pas moi niba uyu yarabishoboye uriya akabishobora uriya mudamu akabishobora uriya mugabo nawe akabishobora kuki nge ntabishobora kuki nge ntamuheka nkamushyitsa rero muvandimwe mugore mugabo niba wiyemeje guheka uwo mubana ukazamushyitsa ku mana komeza inzira watangiye wicike intege nyagasani muri kumwe bakristo bavandimwe dusabira abantu benshi bagira umutima mwiza wo kujya mu mujishi bakagira ubwo butwari bwo gutwara ingobyi kwitwaramo abandi guheka ingobyi n'ubutwari bukomeye kandi biravuna birananiza mbese no kwitanga wese uburyo ibyishimo by'umutware ni ukugeza abatwaye aheza bagakira bakabona Yesu bakishima bakagira ubuzima dutangare urugero rwiza tujya twumva mu mateka urugero rwa mutagatifu Monica akaba ari nyina w'umutagatifu Agustini uyu Monica yari aho nakagakomeye mu rugo rwe mbese wagira ngo yari yarashatse nabi akaba umukobwa washatse nabi uhora iwabo umugabo wa Monica yohoka ku biyobyabwenge gusinzi uburaya no gusesagura umutungo Monica ibyo bikamubabaza cyane agashavura ariko haje gushavura birenze by'akarusho igihe umugabo none atangiye kwigisha umuhungu w'ingeso mbi ari wa Agustini ngo nyana ntiyamweru telepere telefisi nuko Agustini nawe birumvikana yohoka kuri izo ngeso mbi nkasi noneho Monica amaraso ngera kunega bundi bushya nibwo yagiye inama yo gusenga bikomeye akajya gutakambira Imana mu ngoro kimwe n'iyi ngoro Salomoni ashyikirijemo ubushyingo bw'Imana akarira bikomeye aririra Imana ari rugo rwe nyagasani rero igihe kimwe rero cyaje kugera nyagasani yumva amarira ya Monica yumva gutaka no gutakamba kwa Monica nuko hashize iminsi uyu mugabo arahinduka aba umukristo nago sinarahinduka aza ko umukristo nanjye kuvuga ko kirangirire aba umwepiskopi n'umuhanga wa kiliziya aha babyeyi Monica ahetse urugo rwe mu ngobyi arushyitsa ku mana arushyikiriza Yesu nk'aba barwayi bari bari mu ngobyi bakagera kuri Yesu bagakira none urugo rwe rwarakize umugabo ndetse n'umuhungu we nawe umubyeyi reka nkubwire heka umugore wawe ababyeyi bawe baheke heka abana bawe uheke abarwayi abanyabyaha abantu bananiranye ujye ubasengera ubatabare ubatabarize ubafashe kuri roho ndetse no ku mubiri mu byo ushoboye ubageze kuri Yesu heka abandi bakore kuri Yesu maze bakire rya tegeko rigera riti yari umuvandimwe nikoreye ntaremera simvunika nuko nawe umubyeyi kuri uyu munsi uzirikane ko mubana cyangwa wowe witegura kuzabana nawe mu minsi iri imbere ndakubwiza ukuri shyitsa umutima mu nda ntabwo uzigera ubona umumarayika hano kuri gisi uwo mwabana ngo n'umumarayika kuri iyi si ntawe wabona sanfote rero ko umuntu ari umunyamafuti ari umunyabyaha afite ingeso runaka ari umunyangeso mbi uwo nyine birumvikana ni umurwayi nyine tugomba guheka wowe cyangwa njyewe twibwira ko turi bazima nk'abarwaza mpaka tumugejeje kuri Yesu kuko buryo ngeje umuntu kuri Yesu nibwo nanjye menye uburwayi bwanjye neza naho ni nibwira ngo nzategereza umuntu udafite inenge ngo umuntu mwiza ntagakosa agira
Aya nda uzoronka uko ntwaye abandi kuri Yesu nanjye ngeraho ngakirirayo iyo ntwaye umunyabyaha nzirikana ko ndi umunyabyaha namugeza kuri Yesu agakira nanjye ngakira iyo ari umugabo wanjye mpetse iyo ari umugore wanjye mpetse iyo ari umwana wanjye mpetse iyo ari umubyeyi wanjye mpetse iyo ari umuvandimwe mpetse ntabwo numva imvune Yesu umwana w'Imana uyu munsi nkoze kwihanganira ingeso mbi zabutubana nkuko nanjye nkangana ingeso mbi zanjye nyinshi zimwe zigaragara izindi ntizigaragare kugira ngo nisubireho buri munsi bityo Yesu mwiza ngukunde kandi nkunda abandi buri munsi kuko twese turi abavandimwe muri Kristo amen urakoze Yesu mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen padiri masumukuru adisilasi wa diyosezi ya Cyangugu.